Shalom, Kristu Yesu akuzwe. Turi kwa gatanu tariki ya 23 kwezi kwa gatandatu 2023. Turahimbaza abatagatifu Yozefu Kafaso na Risa. Abizihiza bazi nababo bifurije umunsi mwiza. Isomo rya mbere turarisanga mu ibaruwa ya kabiri mutagatifu Pawulo n'umwandikiye Abanyakorinto twa 11 umurongo wa 18 n'umurongo wa 21b kugeza kuri 30. Bavandimwe, ubwo benshi biratana ibyo bakesha kamere, reka nanjye nirate. Ibyo abandi batinyutse kwivuga, noneho umvuge nk'umusazi, nanjye ndabitinyutse. Mbese n'Abaheburayi? Nanjye ndiwe. N'Abayisiraheli? Nanjye ndiwe. Inkomoko ya Aburahamu? Nanjye ndiyo. Mbese bakorera Kristo? Reka mvuge amateshwa, ndabarusha bose. Mu miruho narabarushije, mu buroko inshuro nyinshi kubarusha, inkoni nakubiswe zitabarika, amakuba y'urupfu nayagize hato na hato. Inshuro 5 Abayisiraheli bankubise ibiboko birenga 39. Nakubiswe inkoni inshuro 3, rimwe mpondaguzwa amabuye, ndohama 3 mu mazi, ndetse marejoro n'umunsi rwagati mu nyanja. Bavandimwe, umuntu ashatse kwirata kuko ntiyabura icyo yiratana. Pawulo we yaranakoze, ibyo avuga ntabeshyo. Burya hari n'abantu birata bakivuga ibitariho, ibihimbano. Umuntu akihimbira akishyiraho ibintu atigeze akora yewe atanatekereje. Ariko Pawulo we ibyo avuga yarabikoze. Ariko ashaka kugera ni ukuvuga ati ibyo wiratana byose ntacyo bivuze. Iratane Kristo kuko niwe gaciro gasumbye ibindi byose. Ari inkoni yarazikubiswe, ari ibitutsi yarabitutswe, ariko kandi n'umwana w'Abayisiraheli, n'Umuheburayi, akomoka kuri Aburahamu n'ibindi abantu bashobora kwitwerera. Urya rero hari igihe twitwerera ibintu mu by'ukuri bitagize n'icyo bimaze, kuko ibyo twitwerera byose hari umunsi bizashira, hanyuma tugasigarana iby'ingenzi gusa. Ati mu ngendo zanjye nyinshi nagiriye amakuba mu nzuzi, mpura n'abambuzi, ngira akaga k'aho dusangiye ubwoko nako natewe n'abanyamahanga, ngirira ingorane mu mujyi, mu butayu no mu nyanja, nkubitiraho imitego y'abagambanyi bita abavandimwe. Mu miruho n'iminaniro, mu kurara irondo kenshi, mu nzara n'inyota no gusiba, kurya kenshi, mu kwicwa n'imbeho no kubura icyo nambara, navuze n'ibisigaye. Inkeke ya buri munsi mpagaritswe umutima na za kiliziya zose. Ninde wacogoye sincika intege? Ninde wateshutse maze simpinda umushyitsi? Niba kwirata ari ngombwa, nziratana intege nke zanjye. Bavandimwe, reka tureke ibintu byo kwirata, kandi ntaho turagera. Tuzirate twageze imbere y'Imana, tuvuge tuti urugamba turarurwanye, tugeze ku Mana tutanduye, imitego y'isi n'iya sekibi turayitorotse. Mbese ku munsi wacu imbere y'Imana tuzavuge ngo amina, birujujwe. Ariko uyu munsi wa none twakwirata n'iki koko? Ubuzima bwacu ni impano y'Imana. Ibyo dushobora gukora byiza ni Nyagasano bidushoboza. Mureke ahubwo turate Imana, tuyisingize, tuyikuze, kuko niyo yonyine itubeshejeho. Iturekuye ntacyo twakwimarira. Turazirikana Zaburi ya 33. Intungane Uhoraho azikiza amagorwa yazo yose. Uhoraho aradutabara, kandi uwe ariho ikimenyetso. Uziko Nyagasani yagushyize ikimenyetso? Shitani ntiyakwibeshya kuko nturuwayo. Turabe Imana, ahubwo duharanire kuyigumaho. Turazirikana kandi Ivanjiri ntagatifu ya Matayo umutwe wa 6 umurongo wa 19 kugeza kuri 23. Muri icyo gihe abigishwa bari bateraniye iruhande rwa Yesu ku musozi, maze arababwira ati nimugashakira ubukungu hano
munsi aho dusimba n'imungu byonona aho abajura baca ibyuho bakiba ahubwo mwizigamira ubukungu mwijuru aho dusimba n'imungu bitonona aho abajura badaca ibyuho ngo bibe bavandimwe kuri yisi duhora twirukanka abantu bafite imirimo myinshi itazigera irangira abantu barahangayitse imihangayiko ntizigera irangira abantu bafite shuguri nyinshi ntizizigera zirangira ariko ibyo twirukamo byose tujye tumenya ko ibyo twirukiramo by'isi bizasigara ku isi uzajyana iki umunsi bishira bizagushiraho uzajyana iki dukwiriye no kwibuka ko tutari abantu barangirana n'iyi si ahubwo tugaharanira ubukungu bwo mu ijuru aho imungu zitagera aho nta kintu na kimwe cyo mu ijuru kizononwa kuko ibitwononera ibyo ku isi ntabwo bishyikira iby'ijuru ariko rero turwane ku mutima wacu tuwushyiremo ibitononwa na Sekibi maze duharanire ibijyanye n'ubutungane ariko iyo urebye ukuntu tubaho usanga ibyo mwijuru tubiha agaciro gakeya urebe ukuntu tubura umwanya wo gusenga urebe ukuntu iyo baduhamagaye gusenga tuvuga tuterega arumva simbo n'umwanya mfite ubukwe simbo n'umwanya mfite akazi simbo n'umwanya uyu munsi ni wo kuruhuka kwanjye wonyine uyu munsi ni wo nita ku bana banjye gusa ukanirwa umuntu agasiga abana be icyumweru cyose azinduka agaruka ariko ku cyumweru wambwira gusenga akabwa turumva sinabona umwanya sinasiga abana kandi mu minsi yose y'imibyizi yarabasize amasaha menshi ariko noneho kujya mu misa amasaha abiri cyangwa atatu sinabasiga urumva tutarwaye se nyamara iyo habonetse ubukwe uragenda iyo habonetse kujya kwisukira ariko muzareba abantu bisukisha imisatsi ukuntu bisukisha ushagwera mu gitondo wicaye ukageza nimugoroba abajya gusokoresha abajya kucisha inzara abajya muri sauna igiye mu maramo bavandimwe aho rero amasaha menshi wicara aho niho umutima wawe uri mu kurimba umutima wawe uri mu gushaka ikuzo ry'iyi si ariko umutima wawe ntago urimo gushaka iby'ijuru aho ubukungu bwawe buri niho n'umutima wawe uzaburi itara ry'umubiri n'ijisho niba rero ijisho ryawe ridafite inenge umubiri wawe wose uzamurikirwa naho niba ijisho ryawe ari ribi umubiri wawe wose uzaba mu mwijima none se niba urumuri rukurimo ruhindutse umwijima uwo mwijima uzangana iki buri wese yisukure kuko umutima wacu iyo urimo mwijima ubuzima bwacu baba burimo bworama kandi nyagasani yaturemeye kubaho ariko ntiyadutsindagira ubuzima tutabushaka hari icyo tugomba gukora kugira ngo natwe tugire uruhare rwo kwakira ubugingo bw'iteka ubwo bugingo rero Yesu yarabuduhaye ariko yifuza ko natwe hari icyo dukora kugira ngo tugaragaze ko tubwakiriye muvandimwe ngaho rero hitamo uhitamo n'ukwawe nuhitamo kubaho uzabaho nuhitamo gupfa uzapfa kuko nyabarongo yica uyizaniye niba wanze Kristo ukanga kumuha ubuzima bwawe nta kindi yakora ariko araguhamagara agutumaho inshuti n'abavandimwe agutumaho arakwinginga ariko igisubizo ni wowe ugifite wahamagariwe kubaho mu rumuri wahamagariwe guhitamo ubukungu budashira ngaho wipfusha ubusa umwanya ufite muri ubu buzima kuko hari igihe iyo dutaye umwanya kugarura bidakunda nawe rero uyu munsi uriho kugira ngo uhitemo ibyiza
ejo ntaguze ibyaho ejo bishobora kuba bitagishoboka. Ubu ngubu abahanga mu ikoranabuhanga basigaye bashyiraho za system ku buryo niba bashyizeho deadline avuga ati birarangiye amahirwe ukaba akabara gucitse. Ngira ngo no mu ijuru hari deadline ariko ntituyizi. Aho bitandukaniye no kuri isi, twebwe kuri isi amasisteme avuga ati birarangira isaha, ariko mu ijuru ho ntago batubwigiye bizarangira, ntago batubwigiye, ntago bakubwigiye uzapfira, ntago bakubwigiye amahirwe ufite igihe azarangirira. Uyu munsi niwo wawe ufite ngo ayo mahirwe uyabyaze umusaruro. Nyagasani rero kumurikire kugira ngo uhitemo bifite agaciro, ugire umugisha w'Imana, urakabaho. Tore mu mu.